bara na abantu bari kurwana cyangwa abantu bari cyane dutabare cyangwa tawe Inzu nababwiye mushake mwarayishatse yo kubamo mwarimutse cyangwa muracyabahanye nakureka mubwize kuri twari twarimutse ariko twaje gushaka inzu muhindi midugudu barayitwima mu twarazengurutse turayibwa maze twari tugarutse kugusaba imbabazi tunavuye no mu materaniro kugira ngo udufashe nuko bimeze ngo murashaka imbabazi kugira ngo mbababare rero ngiye kubabaza ikintu kimwe nibihe byaha bitatu mwicuza kandi mutazongera gukora cyaha cyambere twicuza ni iki ngiki bivuge ariko bizi ko tudafatanye oya mwese mwa muri kumwe n'undi byose n'uru rugo rugira bitera cyaha cyambere nicuza ni iki ngiki no guhura na muyobozi mwiza nkawe mu cyaha nyine ukampfa umuyobozi mwiza wese ni cyaha umva wowe bya birasubira mu banzu mbwire ikindi cyaha twicuza gutereta abakobwa no guteretera uyu nguye abakobwa bo muri karitsiye patazi gutereta ariko twebwe nitujye tumwe byo bwenge no gukina urusimbi nuko yakina urusimbi wakivugi nawe bivuge sha nawe ukora ibya tubwire wowe uwe bimeze bite nyine nange ibya nicuza muyo nuko ndi manyanga abankunda n'abakobwa babandi ndetse ndanarwana bisa subundi ngende umubyeyi murabizi sibyo ngende abababariye rwose ariko guhera giye kujya ndeba ko imyitwarire myiza mugendana nayo muryamana nayo mukabyukana nayo turi kumwe ubundi mugiye kuba abasore beza sha niba ari ibyo ngiye urire mukaba ari muguri icupa nari kwemeresha kenze zagutura oya ibintu by'agacupa wapi ahubwo umva cyakora mujye munshimira munyere kuri ya mibare icumi sibyo se ubundi tuzagutora n'ubutaha yemwe tubere mwiza uruma n'ugiye ikibazo tugutore rwose nk'umuntu dukunda genda bizinyi nzabayobora yeho aho ngaho suzi umuyobozi cyangwa uhobera umuyobozi genda kubashye kuri muzitware neza ntabwo tuzongera amen imana iguhe umugisha n'ubundi mwebwe musigaye rero mugende mwoge mwambare neza munisige ndetse urumva muke neza duhuriye ku murenge njye ntabwo ngenda ku murenge utabikemuye subiyemo
Gendi wawe witegure duhurire he ahanga ati ku murenge umvishe nawe ndabyumvishe ko mubwira gabanya mahanga cyangwa hano ntago mpava nayo nuci turabireba turabireba noneho ntugaragara Da. Mugiye. Tugiye. Eh. Nyuma yo seriye utagira no kwigera nkaho uzi gufata ibyemezo mu rugi wawe byarakunaniye. Nafashe icyemezo kugira kugenda n'umwana wanjye. Uranyumva neza? Muri mukora iki? Tukikwaga. Mugenda. Tugenda. Ikindi kandi cyongeho. Menya ko nabibwiye mama. Wabibwiye mama ukwe? Wabibwiye mama. Wabibwiye mama ukwe? Ako mada ubundi ugira ubwenge. Ugira ubwenge? Eh, none umaze kubona ko ndi ikigoryi. Ugira ubwenge? Umaze kubona ko ndi ikigoryi. Eh. Umaze kubona ko washatse ikigoryi. Ego, nyuma yo kwihanganira buri joro umaze kubona ko ndi ikigoryi. Reka mbabwize ukuri rero. Nimureba, buri isi baravuga ngo iraremera ariko ntago iraremera batarakwikoreza iwe. Turi kumwe? Ushaka kwikoreza ndibwe? Ngiye mbabwije ukuri ko uri mu. Urashaka kwikoreza ndibwe? Mada, reka nkubwire. Reka ducishe make. Reka ducishe make. Make kandi make cyane. Twakundanye hari icyo twitaye. Nuko nakurushaga amafaranga. Cyangwa nuko wayanga. Eh? Urabizi naragukundaga. Urabiyobewe. Urabiyobewe ko kare cyose ari nawe imajishije amaguru ngenda mvuga ku mugabo. Urabiyobewe? Nyuma. Na wanyeretse ubuseriye bwawe, unyereka ubugabo bwawe, unyereka ubugabo bwawe buri joro. Tuki tugende. Ako madabanze nyumva rwose. Usibye kwirengagiza ibintu, ntago twari ibishyimbo byonyine bitagira amavuta tukishima. Ko twari umuceri twishima. Nyuma yaho tukarya amafi n'inyama. Ndagira ngo nti gikapu na ciza nyirikizima. Eh. None banze umbwire. Kintsaze yagumaranye imyaka ingaho. Banze umbwire banze. Urundi rwibutso nazanye iwawe. Oh, bivuga ngo urashaka ibintu bishyashya. Urashaka ibintu bishyashya. Oh, icyo cyakurakiza. Icyo cyakurakiza, sinshaka kugisubira imbere y'umwana wanjye. Kandi niba ushaka ko nyisubiramo, ndagisubiramo. Ariko mada, wagiye basi tuza twumvikane. Cisha make. Uranyemereye se basi uracisha make? Cisha make ariko ibiki? Kandi twumvikanye. Ntabwo twashakanye mfite bage nshyashya. Ubuse yabanjwa bari ari uko nateye imbere. Nibyo ngibyo urimo urankangisha. Ubwo nawe warebye ubona mu bintu byose undi ndasaho bage gusa. Njye naje mfite iki? Ntabwo naje mfite imyenda mizima. Wampaye iki? Mbo, ntacyo navuga gusa reka nkubwize ukuri. Ndikubwire urihangana. Umva niwe ndimo ndavugira yewe. Atatse ukibanza inyuma. Umva ahubwo asa warita tukigendera ukubona amahoro mu rugo rwawe. Mugenda mujya he. Warita tukigendera ukubona amahoro mu rugo rwawe. Oya amahoro se ndayagira. Maze biriya bintu ukajya ubikora wenyine. Uri kuba bucura koko. Eh ntacyo. Uri kuba bucura koko uri muratete ugakabya. Wari umugare ndimo ndaca. Nawe ubonye. Ngaho banze nyumve. Sibyo twumvikane kandi. Nawe amagambo menshi yabwebwe tutiteza n'abantu. Urumva urabona n'amadenda ashobora guhurura. Kandi atumva n'ikinyarwanda. Basi twapfuye iki kugira ngo twiyunge. Ariko urugo rwisenyuka dushakanyije ubundi. Urabona dufite agakobwa kamwe. Turashaka n'agasaza kako. Asanze aka mbere ko kameze gute? Reba aya matama. Bite se sisiste? Ni byiza. Nitwa Kevin, uyu yitwa Emery, uyu bakwita nde? Nitwa Liliane. Nta matamwe? Usibye ko umufuka washize nkaba mudugudu. Washize nyine? Kandi nguri mudugudu. Mudugudu. Se matama. Basi twumvikane basi. Umva njya cyaka. Umva, guhera ubu ngubu. Njyewe rwose. Ngiye kujya nza nimwaramutse na muramukina mwiriwe tubane mu mahoro sibyo
sibyo madam, sibyo tsupi. Ege cyo mpfa ndakize reka kwijijije. Nuko nyara mu kadobo wizuriyeho. Amba. Uwameje n'umwana. Uwameje n'umwana. Ni cyaro dasakuza. Ega kubeshyera mama, ntabyiyumbiye ndi kunywa icyayi. Burya nare ndi kubumviriza. Kumana ngo narashatse babwe ahubwo menya barancatse. Ni biki? Madam. Ako twavuganye kamabanga y'urugo agomba kugarukira ku cyumba. Sawa nyine waravuze cyane aratumva nyine. Kandi nawo ntagari umwana. Kadobo twavugaga ntagari akunyaramo. Ni kakandi nazanyemo umu. Urumva? Reka kunjijisha nabyiyumviye ndi kunywa icyayi ngewe. Ko tutakuzi naza. Shandi mushyashya. Mwese mumeze gute? Shatumeze neza. Nyine natwe dutuye naha ariko nyine twifuzaga kumenya ahantu ba. Mvanano ngo nkamuzi botike ngo mundangire ko nayo byi. Iya, neka tuwanze tumenyane muri turakuragira nta kibazo kirimo. Ahantu muri buje, reka nzima amagare mabukwe. Sibyo? Tujya bundu tugakanga. Umva, oya, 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 umva, umva. Ushaka kugumana na sutere? Umva, ntago mugenda, ntago mugenda. Reka nzima amagare mabukwe musobanurire turaniyunga ndabiri. Ariko ziko kugirango njye nshaka kuguma hanga. Turiyunga, turiyunga, sibyo? Urashaka kumenyana na ngiye ndi kubona atari ngombwa ndi kwihuta gusa nta botike mwandangira. Nise tuzushyira umutima. Sibyo? Kwego turakurangira turabasore binaha kukuri no mu mudugudu twahita tumenyana nawe tukakurekana botique uzajya unyuraho wenda wazajya unanyura no mu rugo umva rero nago nzi ngo nabarangira gutyo ako zamukuye umuhanda ugatambika ukongera ukazamuka amazabira hari kugi gipangu kimwe muri ibyo nibyo dutuyemo nkumba utuyo hafi biziko turabaturanye tukaba tutaziranye mwese gwe turaturanye ahuvuze neza ukase gutya kuri ako kazi umunguna no dutuye Retse mamagare mawe kagato. Natumva atuspe ni mugiye ni mugiye. Sibyo? Washaka gusiga sorata. Nta musiganye kwere gutoye. Ni umusiga. Abagwi mabukwe. Telefone yange iri he? Ako sister. Ya nubwo nakubonye buryo ngiye ubundi na singo. Bashebye bya singo tubireke ibyo umuntu abafite igihe cyaje kwivuga mwambare mukandangira botike komerewe nabi nuko. Nase umuci amazi. Cyanago ari kumuca amazi mwambare mukandangira botike. Lilia. Bite no kuntu tonyura umuntu mwiza n'uburyo twibwiye. Tugiye kukurangira na botique ariko twizere ko tuzasubira ubutaha tuzasubira ntubyirengagize emeri murangira na botique tugiye kukurangira ariko ndashya kondisi na kondisi tusigira kanimero tusigira kanimero urumva mbo urabyemeye ba nimero nago ari ngongo nese amba urukandangira botique oya nacyo ubwo twamenye iwanyu tuzaniza no utabikora mbo sinakubwiye aho igipangu rero kanukayira karimone uragakomeza uretu yinguka mu kandi gahanda aho hepfo uretu manuka ho gatoya uretu ubona harimo akantu k'akazu nyine kaka botique gatoya gaciriritse ako nyine unamuhaye nimero twagushingiye na botique n'uzongera Lilia ni ibyo nta kibazo nyine mbifiteho wowe wikisabira ngenzi kwisabira yahata wowe ubutaha nge nzaza kukwisura nayo tubaza se wayitubikije Zasubiye twakwishimiye ariko ari n'ukuri mwakoze cyane sibyo zirikana nari umva sino stop bashaka Ari se kidufite akazi gwa no ducuruza ntago akagura akari kazi go ka kubera ndabizi zambwa zanyibiye telefone yaba kandebe kazi go nyine ayindi kuvuga akari telefone sikeze sana gwa imbifite no kuri muri gahunda dore no kwinda kakugurisha make kuri umukobwa mwiza wakagize kwa biri muri tene mu wacu nari imbifite muri gahunda ari uko muzakazana mu rugo nakavuga ngo ndi kwihuta njya kwibona dukosha yewe we Umva. Singiye ndayifashe. Niko muko. Aba bantu mwari muri kumwe. Oya. Bino bisamba murakorana? Okay, ngaho igende nibutarimo. Sasa mwebwe rero. Ntago muri bunchike. Sibyo? Ntago muri bunchike. Eh, bari baye kwa itora guye. Umva, ntago iri bugarukira ahantu. Mwari mbye ryari? Dore ni uyu nguyu wayibye. Ninjye uyisanganye muyobwe. Ninjye uyisanganye. Ya mbere ni ku murenge. Nimusobanura, reka risobanura. Nimuvamo ibi byo ntago muri biri mu cike. Sikumbona idacamo. Muyobwe turakwinginze. Oya oya bucecetse we, bucecetse. Allo, hano ni ku murenge. Nimudugudu wahamagaye rwose. Nitwa mugabo. Oya ariko bucecetse. Ngiyewe mbahamagaye mfite ikibazo maranye iminsi umwaka ndetse n'ibyumweru. Mfite abaturage babatesha mutwe. No, sinabaturage bakuru, ni abana. Urumva ibisambo. Muyo tuvu. Ngenda ashaka ko muza executive rwose ndashaka kaza akanye muri iki kibazo. Ubujura buranzengereje. Noneho nta nubwo biba abaturage gusa. Bananye byari nge muyobozi. Uri mu nama? Basi se wabona akanya sanga. Sasita
ndagutegereza ndagutegereza yebabo ndagutegereza baricara ngaha mpakuje wikivuna muyo mbabariruze mbabariruze mana yanje kuko ibi ni ibiki kuko ikintu byose ubi byose mbese uvuye mu ntambara ruguri ya uje ndasubanga ahubwo mwicare hariya mwicare hasi telefone ya mwicare hasi mwicare mwicare telefone iteri mwicare ko je narengani yayitora hasi yayitoraguye mwebwe muranyi bamwebwe muyobozi none se wabariye koko mucecekesha